Abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubushize sugira yabazaga Soso niba yumva urukundo amufitiye rugenda rwisumbura intambwe. Chantal we yashimiraga Gasore wamutabaye ubwo yari abikeneye akamwicira umugera wateraga ijandwe mu nzu. Gasore nawe ati igihe cyose uzabona hari icyo nagufasha uzajye wihutira kumbwira ubundi urebe ngo nditabira. Nanjye mbitege amaso. Ubwo umuryango wa Munyemanzi wari wakoranye se ko duheruka abahiza agiye kuwuzanira gihamya yuko ingurube yiheruka gupfa yazizezana inka byarangiye gute. Reka ntangire mwiyumvire. Ariko se mama nawe bahizi umuco mwadukanye kutavuga ni muco ki? Iya amazi akubwiye ngo uyu nyogo uyabwira ko nta mbyiro wari ufite yanze kunsuza ariko nanjye sinabishakaga. Kanwihorewe n'ubundi ngo uruhimi rwacu n'urundi urahande wa gutyo se ngo birantwara iki ku igitsure cy'utagutege kugira ngo niyondoroye. Ye ubwo rero wanyikingurube none urambisha kurakara abo warayo undegeye se umbeshyira abantu bayiki. Erega wari watunaye ukagira ngo uri imbere y'urukiko rw'ikirenga. Ntimwagerageje gutuza ko gukomeza gushondana ntacyo biza kubagezaho. Gaso ndeka ubu mba ndebye wahize uyu njya nkorera nibuka ko namukike nkamubinda nkagirane kumva ubwo ngo buruzungurutse. Ndeka nako ubwo rero urakomeza kwirakaza ngo haraho ndajye kuvuga ko ibyo wankorera atari byo. Genda ibiki nakoze ubwo ko kurumva uri mukuri kubushingira ku bipapuro bitamaye agaciro ukashije icyaha nigeze nkora. Ariko raporo yakozwe na veterineri wabyigiye ntabwo ukwiye kuvuga ngo ni ibipapuro bitaguha agaciro mama. Bitaba byo. Niba raporo yakozwe na veterineri navuga ko ingurube yishwe n'imene by'amacupa se hari ubwo igaragaza intoki zanjye zijya kuyibigaburira. Ariko se uraburana n'iki k'umutima wuzi ukuri kose? Nawe wawukurura kuzi. Icyakora mwembi ibyo muvuga hari harimo ukuri. Ariko ukuri ni ukwanjye? Ni ukwanjye ahubwo. None se mama ko bisanzwe bizwi ingurube itarya amacupa wansobanura uko yamenya amacupa bise mu kabati? Iyo bibaza mbere yo kwitaba. Habe se kandi kumukina ku mubyimba? Nta mubyimba mukinyeho gaso. Gaso ukomeze umbere umugabo. Mugabo kizi ikindi kandi mama. Mama iki wambwira uko nyuma yo kumenya ko amacupa bise mu kabati ingurube yafashe ikazana inyundo ikajanze ngo ikavanga n'ibiryo ikarya ikayiyahuza? Yaho warasaze si gusa murambabara rwose ngo kabigase kwa nk'akeza. Aha bahizi bahizi kuvumbuwe biragenda bite? Ngo ndavumbuwe? Uravumbuwe nyine. None se bahi wambwira ukuntu wamenye intambwe ku yindi uko ingurube yapfuye utabifitemo kuboko ngo? Ariko se waretse gukomeza kunkina ku mubyimba mama. Gaso ndakumva ibyo mvuze bishyire mu bwonko nawe ngo niba ntacyo wumvamo. Bahizi yamenye guti ntambwe ku yindi uko ingurube yapfuye niba atabifitemo kuboko. Ubwo rero urashaka kwigarurira Gaso ujijisha kandi ukuri kumvikana. Gaso se ninjije? Bahi umize ijambo ariko naryumvise. Irihe? Ariko nta kimana Munyemanzi bazamporera. Azamporera ijambo bahiza mize nirimeze gute se mama? Mumbarize aravuze ngo Gasore se ninjije nkawe maze iyo nkawe arayimira ariko nayo nayumvise. Uzikuramo ibitabaye ugambiriye kumbabariza umutima gusa? Mbere yo kukubabariza umutima se ahubwo urawugira umuntu ujya gushinjanya ku binyoma ubizi neza ko ari ibinyoma? Ariko ubundi tuvugishije ukuri mama ntabwo wumva umutima wawe ugucira urubanza ngo usabe bahize imbabazi nawe bituma aruhuka. Gaso ushatse kuvuga iki? Ye Nyiramahoro utunguwe n'iki se Rutebo? Fiye uri hano kuva ryari? Hano kuva kare kubera iki sumbajije gutya? Ese kuki ukora wikingiranye? Iyi mbeho se wowe ntabwo uyumva ahubwo wiyi neza. Si ubwo bujijisha ndefiye ubwenge bwari ikintu nuko bwamenywe na bose di si uko biza? Wakweruye se ahubwo ukavuga ko mu kwifungira udashaka ko turebana mu maso? Ariko akasaha kumirura ngo kubera iki se ntashakaga ko turebana mu maso? Kubera ko ntinya nubwo utabivuga wagize ngo simbizi se? Njyewe icyo nzi cyo nuko nkuba naho kugutinya byo. None se uraryana ngo nyubaha? Iyo nyubaha uba warubashye inama mperuka kukugira ukaba wareguye. Negura se abantu bangiriye icyizere hari ubwo bakinkuyeho. Kandi wabona utekereza ko ndamutse naneguye ntaho twakongera guhurira aho waba wibeshya cyane. Kagira inkuru. Ndamutse neguye rero nakaza umurego mu gushakisha amakuru ku bibazo urubyiruko rufite ku buryo nagira uruhare rugaragara mu kukunenga no kukungura inama igihe waba wafashe ingamba zitaboneye nk'umuyobozi. Umva Fie, icyo nzi ni uko utazatinda kubona ko intambara yo guhangana nanjye wishoyemo nta kizageraho.
nyamara ufite ikibazo cyo kudafata ibintu mu buryo buboneye aho gugashakira ibibazo aho bitari. Ni ufata ibintu mu buryo buboneye rero. Ese wakwirinze guhangana n'umuntu wakurushije amajwi, akabakurusha amashuri, akabakurusha akazi n'icyubahiro muri sosiyete koko? Nubugira ngo hari intambara ngiye ndwana nawe rero uribeshya cyane. Intambara ndwana ni iterambere ry'urubyiruko rwa Muhumuro na Bumanzi nta kindi. Muri make urubyiruko rwa Muhumuro na Bumanzi rukunda kundusha rero. Ese izima ko wazireka tugakora akazi umunsi ntudupfire ubusa muyobozi? Ubundi sinagakora gute ntuje mu gihe ukomeje kunkuroga bene aka kageni? Ako siko wamugana inshatsi nanakwegura. Rutewu, ngiye kubitekerezaho rwose. Kare kose se, gira vuba ahubwo. Uko biri kose wasanga ndamutse neguye ngasimburwa na Mariza wankurikiye mu majwi byakorohereza akazi. Ngo harya uramutse weguye ni Mariza w'Ubumanzi wagusimbura? Kubera icyo ngewe ngo y'Ubumanzi. Fiye urabizi? Reka wamuganize impaka tube tuzihagaritse, tugerageze kwishakamo ubutwari, tuzashaka umwanya tuganire ku gikwiye. Harya ubwo igikwiye ushaka kuvuka ni igiki? Sugira, ibyo bibaraga byose ra? Soso, ntuzi se ko gukora ubugari bisaba imbaraga nyine? Ngomba kubukora nka bwemeza. Harya ngo ifu yavuye mu myumbati wihingiye? Cyane. Mbaze ntari umusore usobanutse? Cyane. Urakire. Uranasobanutse byo rero? Ongeraho ko nzi no kwita ku mukunzi se. Kandi ibyiza biri imbere. Ijisho ngo ribera kurora ubwo nanjye ndategereje. Uzabibonara? Uzabibona rwose. Amaherezo ariko ndabona biza kuba ngombwa ko ubugari uburya wenyine. Kubera iki se? None si imbaraga wakoresheje zagaruka gute utari ibihagije? Ndebera rero nariye ubugari bungana gutya njyenyine. Ubwo se ibipesi by'ishati ntibyaturika bigataraka bivuze ubuha? Uzi ko ibyo bintu bivuze nkumva bishoboka we? Ubugari rero buratunganye. Mpereza iyo sahani mbwaruri. Shyikira. Aha, kabaye. Kandi buragaragara neza cyane. Cyane rwose. Iyi sosi yanjye se urayivugaho iki? Kugeza ubu ndayumvisha amazuru nkumva ari sawa rwose. Uruvange rw'ubunyobwa n'indagara rurahumura neza. Igitunguru se cyo ntacyo wumvamo? Uzi ko nyumvise koko we? Ariko numvise n'ubuhanga bwa soso buhumuramo rero. Reka, sugira nawe rwose. Ubwisanzure bwacu se, udushatse ntitwafungura soso? Nanjye numva inama yaba iyo. Aka kameza rero karadufasha. Kuzanye isahani imwe gusa se. Kuyisangira se tugasangira n'ibiriho hari iribi? Ndumva nta kibazo. Shyikira se. No kunamika birimo se. Mfasha none se. Urakoze. Soso. Awe. Bigenze gute se? Nawe tamira wumva urambwira. Soso, watinyutse ute kumira ibintu bimeze gutya koko? Si we wabintekeye se kandi? Yabawe. Mbabarire basi. None se, mbwira Sugira, ubundi ifu wayishyize mu mazi yabize? Amazi yatangiye gusamira nshyiramo ifu. Nicyo cyatumye ubugari bupfa? Yo, ndabukwirije. Agasozi konyine si ubukarafata mu ndara? Umva rero, njyewe ubwanjye ngiye kuzakwigishiriza uko bateka ubugari, uburiye agasigara yirigata iminwa. Mbaye nshimiye. Ayiwe. Iki se? Papa, waje ryari se? Dore mbese. Niko, ninde wakubwiye ko urugo rwanjye ruriho ikaze Abanyabumanzi? Ego mana, ngize ntese kandi. Kandi. Papa, nyorohera. Mpumbya rimwe wazimiye, none ahangaha. Dore siripurize y'uruvange rw'imbuto Manyowe mwiza yateguye. Manyo, wabwiwe n'iki ko ibi bintu narimbikumbuye koko?
Edaga buriya ndakudidikana iteka nubwo utanyitayeho. Ni kariba hubwo. Urakoze. Nanjye ndakuzirikana ariko. Ndetse cyane. Reka twe kujya impaka ahubwo twihere inda. Ibyoherwa ni ukwe. Niko temayino. Ubu tuyaduka ku mfudi, ubu taka waharyari. Ibyo byoroshye. Uretse shaka imbaraga muri izi mbuto, maze urebe icyo ucakwahamba ukorera. Niko wakumva uvuga ngo ugiye gushaka imbaraga, uzi ko yagira ngo ni umukenya witegura kwahira di. Hanyobwa nawe rwose. Nubwo umukenya uba utekereje gute koko? Mba nkutekereza ko utekereza kubanza gutakita imbaraga zihagije. Ahubwo nibagiye kukubaza Manyo, ubwo wabyukaga mu ruturuturu wari ugiye he? Nyine nari ngiye gutungira mu idirishya umutekano wa mu gitondo nyuma yo kumva uwa n'indoro nta kibazo. Ubwo ariko simbashije kumva icyo ushatse kuvuga. Nyine n'indoro ntabwo ajya mu bandi yijya adateka inzugi cyangwa ngo yitamure cyangwa arota avuga. Karabaye, ese ubwo uracyatsimbariye ku tuntu nk'utwo kandi warabwiye mu bandi ko nta kibazo kirimo Manyo? Yewe ibintu narabyoroheye, ariko jya mu bandi aramutse yihaye ibyo gukabya byose byasubirwamo da. Yego koko. None se Manyo, ubundi kuvuga ngo nukunda urusaku mu ijoro bikaba byari bigiye kutuvutsa umupanga imyiza nkajya mu bandi, imbwa zirara zimoka cyangwa isake zibikazikiranya bujya gucya wazikozeho iki? Inyamaswa zitwara uko zisate kuko ari inyamaswa, ariko abantu bagomba kwitwara binyuranye nazo. Hanyuma se umutekano wa mu gitondo wacungaga wo n'uteye ute? Ntujyanye no gukumira ibibazo byaturuka ku mupanga y'ibitaraba. Ibibazo ubwoko cy'isuku. Weho unahabadi tiba. Buriya kenshi abapangayi baramuka bavugira ibibazo byabo kuri telefone. Hanyuma? Ubwo nyine mu byo bavuga, umuntu akusanya amakuru mu byo bavuga. Muri make wari wikinze wumviriza ajya mu bandi byo kumuneka rero. Ni ku nyungu zata ariko. Nyine numvaga ibyo ajya mu bandi aramukanye. Kugira ngo hataba hagira uza kumusaka yamurakaye akatumenekeraho tutazi uko byate. Ariko uzi ko wagowe. Nagorwa. Urivunuga akabya rwose kandi bitari ngombwa Manyo. Aho kunsimira ko nkora inshingano zawe wihundura negura nta soni. Ibyo byose ntabwo ari ngombwa Manyo. Ubwo se jya mu bandi akubonye umuhengereza yagira ngo ikigogo. Aho nari ndi nta kuntu yari kumbona, ahubwo ni njye wamubonye. Ko wimyoje se kandi? Hari ikintu kitantimitide nabonye, ahubwo ndibaza uko ntakibwira jya mu bandi. Ni iki kisubwo? Muri make jya mu bandi yari kuri telefone akenyeye isubime gusa. Mayido, ubwo ibyo yabyuzuye mu gituza cye? Ko yase buguteye ikibazo cy'uko ari we buriho? Nta muntu wemerewe kugira ubusitani bwenda gusa n'ubwawe tiba. Ibyo tubyumvikaneho, ahubwo mfata dusaka kuko twamubwira akabwogota. Ubwo se urakomeje? Gihana we turagusinyiye, Gihana we turagusinyiye, dusinyiye yuko Gihana wacu ari mwiza, araboneye, araboneye. Gihana we amayindi ngurube, Gihana we amayindi ngurube, nishimiye yuko mukuru wanjye ari mwiza, araboneye, araboneye. Wari waseka se? Ese cyo cyakomeza gutarugura ikizwe n'ikibahi? Ngewe ntabwo bamfite ndi kumwe nawe rwose. Ubuze umuntu ubona ingurube kunshumbusha wabura icupa koko? Yegora. Iyo ni na ngombwa n'amazi yariba ntayanywa. Nyuma yo kukugaragariza ko nishimye. Yo. Yo nibyo rwose. Yewe. Niko mama. Uhengereza rwose ngwino nawe wirebere ingurube itagira kwisa gihana nshumbushije. Ingurube itagira kwisa? Yego rwose. Hari ingurube itagira kwisa se zose ko zisa n'umwanda? Ariko burya ingurube ntizigira umwanda, ugirwa na nyirazo mukecuru. Waramutse ariko? Naramutse nyine, ntundeba se. Ese nkungunyakirira nabi kubera iki koko wa mubyeyi we? Si nkawe umubyeyi wawe, dore aho rigeze. Soni. Ntawe uzavuze biriya se, wowe ntumwumva giha? Maze bayinkweyame, dore ko muri iyi minsi wagira ngo hari ugutongereye kunshi isoni. Mama, burya ku isi abantu bararutanwa rero. Kagira inkuru. Ubwo ni bande? None si uwanyiciye ingurube, numpaye indi wabagereranya. Urongeye urantangiye? Uwakwiciye ingurube ni indi? Ntuba yahaye imene ry'amacupa. Kandi uzapfa nabi. Nanjye imene ry'amacupa uzabimpa se? Rekeraho bahi, rekeraho. Nyokora ruga, nicyo usetse kuvuga bahi? Koko? Ese ndabivuze.
Ibintu by'amacupa zambigwa ngo bigende bite koko ngo nje kubimena mu ngarani nuko siko jijisha n'umutima wuzuye ubugome gusa ariko burani bafite ubugome naba muca kuri ndoma icyakora murashoboranye ubundi sako ariyo yayo ko nari nakugira inama nagi hano uyu yumva kuki utayikurikije hari bigora mugira inama ki ngo ni imwe yavuga ngo inguru bisigaye nayo ni nyikoraho nahita zampfira ubusada atari ukuri se none ngahaho kuyikiza muyongereye hindi ese waretse bayiza akagerageza amahirwe y'umukecuru ahirwe cyo mungu bari ahubwo mama reka izi mpaka tuzireke maze umperize inguru mu mugisha wa kibyeyi kugira ngo zizorore ariko murumva iyi nguru zira njye wanjye inguru mu mugisha wa kibyeyi ndu mubyeyi yungurube koko cyakora mwana yanjye Gafara. Karame. Ubonye ko ibyo wari bavuze ko ku ishuri rya Gashema bakabya atari byo. Josia. Ndakunda. Nta gukabya rwose. Ka Gashema gafite ikibazo biragaragara. Njyewe rero buriya nari ngiye gutubara ngo ngaye mwarimu ariko ku munota wa nyuma ndigarura. Mugaye iki se kandi? Mugaye ko yatinze kumenya ko umwana afite ikibazo ngo abe yaratubwiye kigitangira kugaragara. Ari mwarimu. Ari na nyina w'umwana. Hariya ninde wagomba kukimenya mbere. Wababona utanshinje. Umenye ko kuramutse ntunze urutoki rumwe waba witunze eshatu. Ariko nyina w'umwana niwe ugomba kumenya uko bayeho umunsi ku wundi. Abavuze ko umwana ari nyina se barabeshye. Kuki yaba nyina ntabe se? Rekera utananyutsa ko mu minsi ishize wanze kumwiyegereza ngo kubera ko uhora uhuze muri business. Rekize makato zireke zitavaho zitujyana kuresha. Tunazireke wa mugani. Gusa sinabura kukubwira ko kwita abantu ku ishuri byamvanye muri gahunda z'ingenzi nari ndimo kandi bitari ngombwa. Ngwiki? Iki kibazo ari kukijyamo wenyine rwose. Kuki semva ko nari kukijyamo genyine. Rahira ko udatangiye kwinubira inchingano zo kuba umubyeyi wa Gashema. Ngewe, ibyo byo ntabwo byashoboka rwose. Niba ibyo uvugisha umunwa biri no ku mutima ni byiza. Se kubanza urufatiro rw'ikizere mfitiye rusigaye rujegajega Josia. Kwigimaze. Ngewe rwose ndagira ngo nkubwire ko nzaba se wa Gashema kugeza iteka ryose. Kandi nzakora ibishoboka byose umwana wanjye ntazagira icyabura. Mubyo atagomba kubura rero harimo no kuzajya unyaruka ukaza ukaganira nawe. Ntabwo byoroshye ariko buriya nzagerageza. Oya si ukugerageza gusa ni ukubyiyemeza Gafara. Wabwirwa n'iki niba kuba mudahura bitari mu bituma atungurana akajunjama nk'uko mwarimu yabyibazaga. Nabyo rwose. Uko biri kose umwana bataramenya amanyanga buriya kuba yivumbura biterwa n'impamvu ikomeye kandi imugoye. Ni ukureba ibyo ugabanya muri gahunda zawe rero ukajya umubonera umwanya mugakina ugatemberana mugahinduka inshuti muri ibyo bihe byose byanze bikunze intandaro y'ikibazo izamenyekana mbo nzakora uko nshoboye urakoze ariko nawe nyine ugomba kumuba hafi kurusha uko bisanzwe hari uko ntagira se ahubwo nkora uko nshoboye rwose Gafara none se Gafara nanjye muri buri gahunda ya Gashema uzajya wongeraho nk'amasaha abiri yo kubana nawe kumva numva ufite akarwara ko kukwikumburira byose tuzabirebaho shajuziya mbese Gafara sheri karame sheri ko hari icyifuzo nshaka kukugezaho kandi nkaba nkeneye igisubizo aka kanya ubwo se ni icyifuzo giteye gute shasheri nyine ndashaka ko tuvano twerekeza kuri banki ukambikuriza miliyoni eshatu kandi ndagushimiye Gafarasi ati iki naho ubutaha iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefoni igendanwa 0788 83 18 16 cyangwa ukabwohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa se kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official ukahasanga ibice bya Musekeweya wifuza kandi gukurikira inkuru ya Shema na Batamuriza yakunzwe cyane muri Musekeweya wa telefona ku murongo 845 ugakurikiza amabwiriza Musekeweya imuhumuro na mwanzi Hake mitingi ngeza mauru Musitangwe Haru bango nizimera byiza ho muri hose nshuti mwese muduteze yumbi uyu ni wa mwanya w'urubuga rw'ibitekerezo by'abakunzi ba Musekeweya
ubutumwa bubimbura ibyo twahisemo kubagezaho kuri mugoroba nubwanditswe n'Uwimana Jean de Dieu ahereye i Nyagatare yaranditse ati muraho neza ababyeyi beza muturera mutitayeho dukomoka ndetse nabo turi bo ubuntu n'amahoro biva ku mana data nibyo mbifuriza uko bwije n'uko bukeye sugira nta gushidikanya wowe na sosho urukundo rwanyu rugezaho twese turuhanze amaso mu rubyiruko hari byinshi twiteguye kubigiraho sosho nizere ko igisubizo cy'ikibazo ugukunda kubajije ari yego ababyeyi babafatiye iry'iburyo nanjye wanditse ubutumwa ndi mu nzira ngana ku mutayeri kudodesha ikote kugira ngo mu gihe gikwiye nzifatanye namwe mu birori muramenye ntimuzadutenguye Ernestine Mushimimana nawo mu karere ka Gisagara umurenge wa Kigembe nawe yohereje ubutumwa yaragize ati mbaje kubasuhuza mbifuza amahoro y'Imana nongeye gushimira mwebwe mukomeje kudutegurira amasomo twese twisangamo maze abakuru n'abato tugashira inyota none se umubyeyi mwiza zaninka ni kuki utinya ko abana bawe bavuga amakosa yawe ubwo ntutangiye kwihamya ibyaha erega kuganira bikemura impaka wowe tuza muganire kandi nusanga uri mu makosa ubasaba imbabazi ubikuye ku mutima nzi neza kuzazihabwa erega wanaruhuka kuko umaze igihe ugendana urwango muri wowe wiyumvisha ko nta kosa ugira dutegereje gukoma amashyi y'urufaya tugushimira intambwe uteye yo guhinduka uwitwa Kariza Neme ubarizwa ishyorongi muri Rurindo we aragira ati amahoro y'Imana n'abane namwe bari mu beza muhora mudutoze neza mudushishikariza kubana neza n'abavandimwe akaba ariyo mpamvu nanjye Kariza Neme ntazahwema kubatega amatwi mu gihe Imana ikintije ubuzima ni ukuri yishimishwe n'umuryango wa Shema n'abatamuriza ukuntu bakundana bakanatoza umwana wabo gukundana bituma baba icyitegererezo Kariza Neme yasoje ubutumwa bwihagira ati ndanengaza n'inka akwiye guhindura imyitwarire akunga umwe kuko vizio tugezemo ntabwo dukeneye abantu nkabe rwose ubu butumwa tugezeho ni ubwoherejwe na Kimana Jean Pierre ari intunga mu murenge wa Fumbwe akagari ka Nyamirama yateriye agira ati sinamenyera Kanyagwa ubu nibwo Gasore amaze kubona ikosa yakoze ryo kumva inama zaza n'inka bigatuma yirukana ugubuni gufwa akazana urimira bunguri ati gusa muri iki gihe ingo nyinshi zirasengwa no kutabanza gutekereza ku cyemezo umwe mu babana afashe n'ingaruka zacyo cyokora ndashimira Gasore ko akibuka umugore we n'abana be wenda igihe gikwiriye basubirana dore ko na nyirabayazana zani nk'umuryango umaze kumwereka ko inzira y'amacakubiri ntaho yamugeza Peter Clever munagije Imana w'umucyandika mu karere ka Nyamagabe yongeye kohereza ubutumwa ubu yaranditse ati muraho neza musekewe y'ababibyi b'amahoro mu Rwanda no mu mahanga musekewe y'ababyeyi banjye munyemere mbashimira ibyiza mwangejejeho mu by'ukuri mwankuyeho ntari kwikura munyemere kandi mbahe ubutumwa mu mpera bakinnyi ba musekeweya reka mpere kurizana inka niko sezana inka we ubu nibyo kwa bifite akamaro utebuka niba kuyobora byarakunaniye tanga umwanya umukobwa dukunda twese fiete yicare ku ntebe y'icyubahiro none se soso wowe nasugira bimeze bite ko mutaduha ubutumire kandi intwererano twarayiteguye n'amakote twarayihanaguye soso nureba ko izuba rimeze nabi ni mutwereke ibirori kuko turabakunda cyane Nduwa Yezu Barteze naramabuye we ati muraho neza bari mubanje ubu ndishimye kuba Gasore yarongiye kumva ko yakoze amakosa menshi agatera intambwe asibicyobo yari yaricukuriye kuko yashoboraga kukigwamo uyu mukunzi akomeza abwira Gasore ati buryo ikosa si ugukosa ahubwo ikosa ni uguhora ukora amakosa amwe icyo gihe niyo cyitwa ikosa ahubwo uba warabihinduye akamenyero niba wibuka neza nakubwiye ko iyo watangiye urugendo ugasanga nyuma wari wayobye ntukomeza kugenda kuko iyo ukomeje kugenda urayobagurika uyu mukunzi afite n'icyo yabwiye Chantal yaragize ati Chantal mushiki wanjye ubuzima butangirira hakurya yo kwiheba Nduba Yezu asoza ubutumwa bwe ati izindi ngo zibigireho kuko si byiza guhora mushwana birabadindiza kubijyanye n'iterambere ubutumwa bw'uyu mugoroba reka tubusoreze kubwoherejwe na Jacques urahitwa ku cyato mu karere ka Nyamasheke yaragize ati muraho neza bari mu beza mudahima kutwigisha n'ukuri dukomeje kubashimira uburyo mutwigisha nta minerivari mutwatse muraho gushimirwa ubu natwe mu murenge wa cyato kuva twatangira kuva umuseke weya hari byinshi byahindutse urugero amakimbirane yagiye nka nyomberi imibanire myiza irushaho gusakara atereka mvuge ku rukundo rwa Chantal na Gasore burya rero nshuti zanjye ubuzima tubayeho na utagira amakosa ahubwo wakoze ikosa yafashe ya mbere agasaba imbabazi amahoro arongera akagaruka nk'uko byahoze bityo rero namwe nimubabarirane hagati yanyu muribe ngo biratanga umusaruro ubwo nibwo butumwa twabahitiyemo kuri uyu mugoroba abanditse mwese arabo dusomeye ubutumwa n'abandi benshi tutasomeye ubwabo kubera umwanya utabitwemereye mwese mwarakoze abari baduteze mbi namwe turabashimiye kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Shale Rwanga